Yesu ashimwe. Nizeye kumeze neza, ni njyewe Apostle Minister ukuri nkunda. Hari ikintu nagira ngo mvuge. Ejo hari post nashyizeho biriya byo ku byingo. Noneho akenshi hariya bavuga ngo navuze ko ushobora kubaka bisaba abantu babiri, sibyo? Ni naho mpamvu mukora mariage umuntu akajya kubaka, kubera yuko nta wubaka wenyine nyine uba uri kubaka ikizi. So iyo abantu bagiye kubaka bivuga ko bagiye kubana, aba ari bende babiri. Bivuga ngo nta muntu ushobora kubaka wenyine, hubaka bangahe? Babiri. None se gutandukana bisaba babiri? Oya. Ariko kubera umuco w'iwacu cyangwa ibintu tugenda twumva hirya no hino, bagumye batwigisha ko iyo abantu batandukanye amakosa ari aya babiri. Ibyo ni ibinyoma, ntabwo ari aya babiri. Umwe ashobora kunanirana akananira undi akagenda. Bon, verse ishobora kwemeza ibyo bintu n'ibihe rero. Reka nyisome. Tuve mu madini n'ibyo n'imitwe ikomeye batwigishije kugira ngo tujye tugenda turi imbata, ariko ntitukiri imbata. Yesu ashimwe. Nshaka iyo verse kugira ngo bitaba ibintu bivuyeho, ko nabibwiwe n'abantu ariko nabo simbarenganya kuko niko batwigishije. Ariko ndashima Imana iduha Bibiliya. Birihera kandi nabyo ni icyanditswe. Rero iyo nzanye icyanditswe ugashaka kumpa ikindi cyanditswe, ujye wemera ko icyo nguhaye nacyo ari icyanditswe. Ntiwacyanga rero, kuko ngo ushaka kunyemeza ibyo babe mu mutwe wawe. Kansabe mu Kinyarwanda, Abakorino 1:7-15 haravuga ngo icyakora wa wundi, icyakora. Urumva iyo bagivuze ikintu bakavuga ngo icyakora, aba ari bashatse kuvuga ngo hari indi case itandukanye niyo barimo baravuga hejuru. Sinshaka kujya muri byinshi, hejuru mubisomye baravuga nyine amupagani agumye aho, umureke, ibyo n'ibyo. None batavuga ngo cyakora, vuga ngo hari indi case, hari indi ka ihari muri mariage nayo tutagomba kwibagirwa, kuko Imana ntabwo yibagirwa abantu. Yesu ashimwe. Nizeye kumeze neza, ni njyewe Apostle Minister ukuri nkunda. Hari ikintu nagira ngo mvuge. Ejo hari post nashyizeho biriya byo ku byingo. Noneho akenshi hariya bavuga ngo navuze ko ushobora kubaka bisaba abantu babiri, sibyo? Ni naho mpamvu mukora mariage umuntu akajya kubaka, kubera yuko nta wubaka wenyine nyine uba uri kubaka ikizi. So iyo abantu bagiye kubaka bivuga ko bagiye kubana, aba ari bende babiri. Bivuga ngo nta muntu ushobora kubaka wenyine, hubaka bangahe? Babiri. None se gutandukana bisaba babiri? Oya. Ariko kubera umuco w'iwacu cyangwa ibintu tugenda twumva hirya no hino, bagumye batwigisha ko iyo abantu batandukanye amakosa ari aya babiri. Ibyo ni ibinyoma, ntabwo ari aya babiri. Umwe ashobora kunanirana akananira undi akagenda. Bon, verse ishobora kwemeza ibyo bintu n'ibihe rero. Reka nyisome. Tuve mu madini n'ibyo n'imitwe ikomeye batwigishije kugira ngo tujye tugenda turi imbata, ariko ntitukiri imbata. Yesu ashimwe. Nshaka iyo verse kugira ngo bitaba ibintu bivuyeho, ko nabibwiwe n'abantu ariko nabo simbarenganya kuko niko batwigishije. Ariko ndashima Imana iduha Bibiliya. Birihera kandi nabyo ni icyanditswe.
rero iyo nzanye icyanditswe ugashaka kumpa ikindi cyanditswe, ujye wemera ko icyo nguhaye nacyo ari icyanditswe, ntiwacyanga rero kuko ngo ushaka kunyemeza ibyo babe mu mutwe wawe. Kansabe mu Kinyarwanda, Abakorinto 1:7-15 haravuga ngo icyakora wa wundi, icyakora urumva iyo bavuze ikintu bagavuga ngo icyakora aba ari bashatse kuvuga ngo hari indi kesi itandukanye n'iyo barimo baravuga hejuru. Sinshaka kujya muri byinshi, hejuru mubisomye baravuga nyine amupagana agumye aho, umureke, ibyo n'ibyo. None batavuga ngo cyakora, vuga ngo hari indi kesi, hari indi ka ihari muri mariage nayo tutagomba kwibagirwa, kuko Imana ntabwo yibagirwa abantu. Imana ni urukundo burya kandi ni umucamanza mwiza, sibyo? Ntabwo Imana buriya yatugize imbata y'abantu, n'ibyo yemeye ngo ducemo buriya ku muntu nuko ifite gahunda nziza, amen. Ariko hari ibyo yanga, kuko Imana igira neza, murabyumva. Noneho rero hariya haravuga ngo muri Bakorinto 2:15 haravuga ngo icyakora, iyo icyakora nicyo nongeyeho tugomba gutekerezaho. Ni ukuvuga ngo icyakora ahaho bigenze gutya, haleluya, wa wundi utizera niba ashaka gutana atane rwose, mumureke yiruke imisozi, mumuhe tapi ruje, mumufungurire umuryango, mumureke, wa wundi utizera, haleluya. Mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore ntaba agihambiriwe iyo bimeze bityo. Ntuhambiriwe nimba byarakubayeho. Reka ndasobanura nyuma, reka manze gusoma. Icyo ni icyanditswe kiri muri Bibiliya, Abakorinto 1:7-15. Yesu umwami mwiza yabohoye bano bantu. Ntabwo abantu ari imbata z'abantu batizera, ntabwo abantu ari imbata z'ibirara. Njye mbita ibirara abantu badakijijwe cyangwa b'indyarya, ibirura. Hari ibirura mu rusengero biza bikigira abakristo bifite intego yo inyungu zabo ku giti cyabo no konona abantu. Ugasanga ashatse umugore cyangwa umugabo nta kuri kumurimo, ahubwo yarishushanya, undi nawe kubera nyine kurangara cyangwa no kwizera ntanabibona. N'ibyo nemera ibintu byemera kugira ngo Imana izanemo ubuhamya, hari n'ibyo twishyiramo, ikirura kikaba kiragutwaye, ntibishoboka, kizaguta, kuko umwijima n'umucyo ntibibana, ntibishoboka. Kereka kazi iratandukanye, ariko reka mu mahanga sibyo, sinshaka kwinjira muri mariage cyane, ni ndende, ariko ngiye kuvuga iyi ka, abantu bisanga muri iyi ka, kamubwire umenye ko Imana yakubohoye. Bon, icyakora niba ashaka gutana atane, nta mpamvu yo kumwiruka inyuma, nta mpamvu yo gusara, nta mpamvu yo guta umutwe, no. Mwene data w'umugore cyangwa umugore ntaba agihambiriwe iyo bimeze gutyo. Urumva, ntaba agize gute, agihambiriwe. Ntabwo ugihambiriwe n'uriya muntu wagutaye, no, wapi rwose. Nta n'icyaha kikubarwaho, ahubwo Imana yarakubohoye, kuko n'ubundi ntiyari ahari, haleluya. Buriya nyamvuga ngo ugiye n'ubundi ntaba ahari, aba ahari n'uhagumye, ariko afite itegeko yo kugenda arakurushya gusa, amen. Rero ubundi muri English bavuga ngo ntibamukire umwe, one, bivuga ngo uba ubohotse rwose. Ntabwo ugomba kwishyiraho imanza, kwicira imanza kubera amahitamo y'uwo muntu, murabyumva? ndetse gato,
ntaba agihambiriwe iyo bimeze gutyo. Wapi? Guhambirwa n'iki rero? N'umugabo n'umugore babaye umwe ubundi baba bahambiranye. Igihe rero uwo mugabo utizera, umupagani, yagiye cyangwa uwo mugore, mureke. Ntuhambiriwe rwose rwose. Ikindi Imana yongereho gikomeye cyane twibagirwa, kuko Imana yaduhamagariye amahoro. Ntabwo Imana yaguhamagariye guta umutwe, my friend. Ntiyaduhamagariye kuba imbata z'abantu. Kwa kundi umuntu abura ubuzima bwe hejuru y'umugabo, umugore ufite imyaka 40, 40. Wapi? Sibyo? Gira amahoro. Kuva uzi ko ari wafashe inzira akagenda, nta ruhare bifitemo, mbese nta mpamvu yo kugenda yemerewe na Bibiliya. Impamvu zo muri Bibiliya ziraturazwe. Mu busambanyi. Ubusambanyi Imana yemera ko abantu batandukana. Kuko ni n'icyaha gikomeye gikorera ku mubiri. Kandi iki kintu gihuza umugabo n'umugore. Sibyo? Rero atari ibyo akagenda wenda kubera nyine ubusambanyi bwe hanze, cyangwa afite izindi mpamvu ntazo nzi, gusa umve ngo yaragiye, yataye urugo, mureke. Ugira amahoro. Haleluya. Wumve rwose ko Imana iguhaye amahoro, kuko Imana iduhamagara mu mahoro no mu ngo zacu. Ntabwo ivuga ko utazageragezwa, ariko ntabwo uzaba imbata y'umuntu none. Sinzi uko ubyumva. Umuntu aragutaye, umuntu aragiye, impamvu zimuturutseho, impamvu za runaka, cyangwa kubera ibyo akora n'iki, urumva, mureke. Amen. Niko biri. Rero ako kantu ni akantu umuntu agomba kumenya uri muri iyo situation. Si bose bayirimo, ngende kuvuga n'abayirimo, kuko benshi barampamagara bafite urujijo aho hantu. None ugasanga abakristo benshi bashatse kuhirengagiza hano, kugira ngo bakomeza kugira imbata, bakumvishe ko ugomba kwiruka inyuma y'umuntu, ugomba kugira gute, ngo ni umwana n'urukundo, kwihangana. Naho bihuriye nuko n'uwanditse iyi jambo ry'Imana azi ko kwihangana birimo. Mu bakristo ugomba kwihangana, ariko hari ibyo Imana idataha igihe. Hari ibyo utagomba gutaha igihe no guta umwanya, kuko Satani abizana kugira ngo bikurangaze, biguteshe igihe. Nawe kubera kumva ibyo batwigishije, tudakunda gusoma Bibiliya ngo tuyemere uko iri, tugira ubwoba bw'amafuti bwavuye ku banyedini. Ariko ujye usoma Bibiliya uyifate uko iri. Ubwo abantu benshi bahita bashaka kuguha iyindi verse. Urampa indi verse se iyo ukayishyira hehe? Ntushobora kuma verse nanjye iyo naguhaye utayemeye. Ushobora kuyima kandi ibyo uvuga ari ukuri, kuko sinyananga icyo Bibiliya ivuga. Umva, ikivuga vraiment turumvikana, ariko nanjye niyo ndi kuvuga. Iyi nika bavuze yihariye. Abandi bareba bakunda kuzana hano ngo biterwa ngo n'umucyo, kuvuga ngo kutizera. Ngo biterwa ngo n'icyo umuntu wowe ku bwawe, ngo icyo bivuze umuntu utizera. Si ngombwa ko biba ubwanjye uko mbitekereza, uko kwizera umuntu utizera ninde. Bibiliya tubwira uzabamenyera ku mbuto zabo. Kuba uvuga Yesu mu kanwa, usenga uvuga ngo warakiriye Yesu, imbuto zawe zidahuye n'ibyo Yesu avuga, ntabwo wizera. Kuko nta mukristo ufite imizi muri Yesu Kristo uturugo. Ibyo ni ibintu tugomba kumva. Umukristo uturugo, uvuga ngo uri umukristo ugatura urugo, umugore cyangwa umugabo, utamuhoye ubusambanyi. Aha ndi kuvuga ko navuze mariage ni ndende, ntabwo ndi kuvuga z'ibirura biza mu ngo zigashaka intama zo mu rusengero, nyuma bagasanga wararongowe n'ikirura. Kuko makanza aho ni menshi, umuntu amenya ibintu byinshi cyane. Ugasanga umugabo afashe umugore cyangwa umugore afashe umugabo, umwe muri bo yaramubeshya imyaka, umwe amubeshya ko atakoze ubukwe kandi yarabukoze mbere,
umwe akamubeshya ko adafite abana kandi wenda afite hanze, wagera mu rugo akaba ariko akubwiza ukuri akumva ko wowe ugomba kubyemera. Urwo ni urugo rwubakiye ku binyoma, ntibishoboka. Urugo rwubakiye ku binyoma Imana ntirwemera. Imana ntabwo ari Imana y'ikinyoma. Ikinyoma kiva kwa Satani, ngo ni se w'ibinyoma, w'abanyabinyoma. He is the father of liars. Amen. Ikinyoma kiva kwa Satani. Umuntu utari umunyakuri mu mutima afite Satani mu mutwe, mu mutima we. Aba ari Yuda wo mu rusengero. Yesu ntiyirutse inyuma ya Yuda, ariko yirutse inyuma ya Piyeri. Igitandukanyije n'iki Piyeri na Yuda? Yuda yari umugambanyi. Yuda yagambaniye Yesu bagendana, ariko Petero ntiyagambaniriye Yesu. Yarahakanye kubera ubwoba gusa, ariko yakundaga Yesu. Petero yagiraga intege nke ziwe, ariko umutima yakundaga Yesu. Ariko Yuda ari umugambanyi, kandi abagambanyi barahari, nibo nawe nita ibirura mu rusengero. Ubuhamya maze kubona nabanzaho ngo tuganire bangisha inama, Imana yamfunguye amaso, dufungura amaso. Hari abagambanyi mu rusengero. Wowe umugambanyi uri kugambanira uwo mugiye gushaka, ukamugambanira ukumva ko bizashoboka. Ntibishoboka. Urumuri n'umwijima ntibibana. Satani ne Yesu ntibajyana. Abakozi ba Satani n'aba Yesu wapi? Ushobora kwigira indyarya ukigira indyarya, ariko nyuma birakugaruka. Rero iyo kaza abo bantu warongowe cyangwa ukarongora ikirura, urwo rugo ntirwubakiye ku kuri, ni urwo rw'ibinyoma, ruzasenyuka. Kandi wowe wabiguyemo ufite uburenganzira bwo kubivamo, kuko ntago byubakiye ku kuri. Yarakubeshye. N'ubundi nta rugo rurimo, ni ikinyoma. Abakristo nabubakira ku kuri, ukuri kubakiye kuri Yesu Kristo. Yesu ni umunyakuri. Yesu ni ukuri muri we. Ukuri ni Yesu. Haleluya. Ngo I am the way, the truth and life. Ndi inzira, ndi ukuri n'ubugingo. Ikinyoma ntikiva kwa Yesu, kiva kwa Satani. Rero urugo rwubakiye ku kinyoma ntabwo ari urwa Yesu. No. Haleluya. Ntuzagire ikibazo nubona udashoboye kubyihanganira, kuko n'ubundi barakubeshye. Ni kirura ubundi watahanye cyangwa cyagutahanye, nyuma kirakwiyereka, ariko ntukwiye umwe akamubeshya ko adafite abana kandi wenda afite hanze, wagera mu rugo akaba ariko akubwiza ukuri akumva ko wowe ugomba kubyemera. Urwo ni urugo rwubakiye ku binyoma, ntibishoboka. Urugo rwubakiye ku binyoma Imana ntirwemera. Imana ntabwo ari Imana y'ikinyoma. Ikinyoma kiva kwa Satani, ngo ni se w'ibinyoma, w'abanyabinyoma. He is the father of liars. Amen. Ikinyoma kiva kwa Satani. Umuntu utari umunyakuri mu mutima afite Satani mu mutwe, mu mutima we. Aba ari Yuda wo mu rusengero. Yesu ntiyirutse inyuma ya Yuda, ariko yirutse inyuma ya Piyeri. Igitandukanyije n'iki Piyeri na Yuda? Yuda yari umugambanyi. Yuda yagambaniye Yesu bagendana, ariko Petero ntiyagambaniriye Yesu. Yarahakanye kubera ubwoba gusa, ariko yakundaga Yesu. Petero yagiraga intege nke ziwe, ariko umutima yakundaga Yesu. Ariko Yuda ari umugambanyi, kandi abagambanyi barahari, nibo nawe nita ibirura mu rusengero. Ubuhamya maze kubona nabanzaho ngo tuganire bangisha inama, Imana yamfunguye amaso, dufungura amaso. Hari abagambanyi mu rusengero. Wowe umugambanyi uri kugambanira uwo mugiye gushaka, ukamugambanira ukumva ko bizashoboka. Ntibishoboka. Urumuri n'umwijima ntibibana. Satani ne Yesu ntibajyana. Abakozi ba Satani n'aba Yesu wapi? Ushobora kwigira indyarya ukigira indyarya, ariko nyuma birakugaruka. Rero iyo kaza abo bantu warongowe cyangwa ukarongora ikirura, urwo rugo ntirwubakiye ku
rw'ukuri n'urwo rw'ibinyoma ruzasenyuka, kandi wowe wabiguyemo ufite uburenganzira bwo kubivamo, kuko ntago byubakiye ku kuri. Yarakubeshye n'ubundi nta rugo rurimo, ni ikinyoma. Abakristo nabubakira ku kuri, ukuri kubakiye kuri Yesu Kristo. Yesu ni umunyakuri, Yesu ni ukuri muri we, ukuri ni Yesu. Haleluya. Ngo I am the way, the truth and life, ndi inzira, ndi ukuri n'ubugingo. Ikinyoma ntikiva kwa Yesu, kiva kwa Satani. Rero urugo rwubakiye ku kinyoma ntabwo ari urwa Yesu, no. Haleluya. Ntuzagire ikibazo nubona udashoboye kubyihanganira, kuko n'ubundi barakubeshye. Nikirura ubundi watahanye cyangwa cyagutahanye nyuma kirakwiyereka, ariko ntukwiye kuba abakristo. Kuba umukristo ntabwo ari ukuba kwamyitinjije. Iyo niyo terme nabona. Kuba umukristo si ukuvuga ngo uraza umukandagira uko ushaka, umwitware uko ushaka. Ninde wababeshye? Intumwa za Yesu muzazirebe, nta muntu apfaga kubakandagira. Ndetse ndibuka na Paul yabwiye, nimba yabwiraga nde Timoteyo, ngo uzirinde Kanaka uyu munsi rero yarantaye, ntuzanamwizere. Niko biri. Abakristo bagendana mu kwizera, abakristo b'indyarya, abakristo b'abagome, ugomba kubirinda, kuba bafite umuzi wa Satani muri bo, inzoka. Kandi ndi kuvuga abakristo abandi ba Yuda barahari. Amen. Rero ibintu abantu bari muri umuntu utizera, njyewe mu krasa muri abo nyine, si uwo utarakiye Yesu. Njyewe nushaka uzavuge ngo wakiriye Yesu urapfuka murarira. Imbuto zawe, ibyo ukora nicyo cyemeza kuba umukristo. Ndetse ijambo ry'Imana ivuga gute? Uzabamenyera ku mbuto zabo, ntuzabamenyera mu byo bavuga ngo nuko bakiriye Yesu. Twese twaramwakiriye. Haleluya. Kandi bo ntabwo abantu bakosa, ariko umukristo wahemutse, no, umukristo ntahemuka. Ahubwo umukristo wagize intege nke amenya guca bugufi agasaba imbabazi. Hari imbuto z'abakristo zibamo, hakaba n'imbuto z'ibirura za Yuda. Amen. Abo rero n'abatizera. Rero utizera si ukuvuga ko atavuga Yesu mu kanwa. Si abantu bose bavuga ngo bizera Yesu mu kanwa, ariko mu mutima bafite amwizera. Ngo kuri wa musabwe ngo mugende mwankozi z'ibi bimwe. Kubera iki? Abo barimo arabwira abandi inkozi z'ibi nabo ngabo nyine bavuga Yesu ku munwa, mu mutima batamufite. Abo nibo batizera rero. Kuko uwizera Yesu aramwubaha akagendera ku mategeko yawe. Ikintu cya mbere umuntu uzi Yesu yubaho ikintu cyitwa itegeko rye. Kandi bari ikintu Imana yashyizeho cya mbere ku isi ni urugo. Umukristo rero muzima ntakinisha icyo kintu, uretse abapagani n'abatizera. Umuntu utizera rero si umuntu utaravuze Yesu Kristo ku munwa, n'utaramwakiriye muri we, utamufite by'ukuri, kuko imbuto ze nizo zerekana uwo yizera. Tuzabamenyera ku mbuto za, bazatumenyera ku mbuto zacu. Ntibivuga ko utagira intege nke. Kugira intege nke ni ikintu bitandukanye. Iyo umuntu agize intege nke ahantu, iyo umuntu yakoze ikosa cyangwa se yagize ukuntu umuntu yitwara mu kigeragezo, mu kibazo, mu byamugwirire cyangwa ibyako yakoze. Petero none acyabugiriye akora amafuti kubera urukundo akundaga Yesu, akagera gute agahubuka, ariko ukuntu yicishe bugufi nicyo cyerekana ko akijijwe. Haleluya. Nkwereke. Haleluya. Tujye muri Matayo 7:15. Matayo 7:15. Mwirinde
abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri baza aho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana. Iyo bavuga abahanuzi b'ibinyoma bashobora kuvuga abahanuzi abakristu umuntu ari we wese, haleluya, pfa kuba ari umuntu ukijijwe. Baza ari iki? Baza ari muri aho muri basa nk'intama. Abo ntiwabamenya kuko baranasenga rwose, bakavuga kuko bagira n'impano akakumvisha kunasenga. Agira my friend, ibintu nabonye Uwiteka yaramfunguye amaso, n'ibintu numva none abantu baza kumbwira bibera mu ngo, aho ndi mu ngo no mu nshuti tuzazamo, ariko reka tugume mu ngo. Basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana. Amasega uzi ibyo akora? Arasenya, akakunyunyuza amaraso ukabura amahoro, akakwiba, akakwigira gute. Muzabamenyera ku mbuto zawo. Uzamenya umukristo ku mbuto ye. Utizera rero n'uyu w'isega, n'aya masiga ari mu rusengero. Kubera ko imbuto zabo nta kigenda. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Bivuga ngo nta mugabo w'umukristo cyangwa umugabo w'umugore w'umukristo umugore ushobora guta urugo rwe nta mpamvu y'ubusambanyi cyangwa izindi mpamvu. Bari kugenda byikata rero, ubwo twabyumvisha. Haleluya. So nandi kuvuga nti twatangiye, ubwo rero nabwiraga abangaba 1 Corinthiens Bakorino ba mbere 7:15. Haleluya. Icyakora wa wundi utizera niba ashaka gutana atane. My friend, ushaka gutana ntiwizera, urumva uri igitangaza, ntushaka gukurikiza amategeko y'Imana n'ibiki. Genda amahoro, genda rwose. Imana irakubohoye kuri ibyo ushaka. Ntawe wicira gahunda, n'ijuru ntibura gukomeza gukorana n'uwutaye. No, izamurinda kandi izamuha andi mahirwe. Kubera iki? Kuko mu kugenda kwawe havuze ko ntago azoba agahambiranywe nawe. Uwo na gato rwose nta kimuhambiriye, nta cyo kwiruka inyuma, nta mpamvu yo kumva ko kumuta umugiriye umukomerekeje cyangwa se kuko buriya hari abantu bata abantu bakavuga ngo nzareba icyo uzamara ntari kumwe nawe. Azakimara rwose kandi Uwiteka azamwitaho bigutangaza, kuko ntawe uri ku isi kubera umuntu, turi ku isi kubera Imana. Yesu arakabaho. Kumenya Imana ni ikintu gikomeye, kandi kuyimenya neza, apana kumenya mu idini, ukamumenya nk'umwami wawe, apana nko kumenya nk'idini ku buryo ukomeza kuba imbata z'abantu. No, Yesu yaje kutubohora, ntibazabaye. Haleluya. Rero rwose fata urugendo wiruka imisozi. Ntacyo azaba, Imana izamwitaho. Dufite Imana itarobanura ku butoni, irobanura mu kuri kandi ya justice. Justice sirwa bita mu Kinyarwanda. Mbese sivuga ngo ihana, ariko ihana mu kuri. Justice sirwa bita mu Kinyarwanda. Uwo mugabo cyangwa uwo mugore ntahambiriwe ku bwawe rwose, kuko
Imana yaduhamagariye amahoro, ishaka ko uwo muntu utayagira amahoro, nawe amahoro yawe wumva ayo wita amahoro yatware, ukora ibyo ushaka. Nta gahato ko kubaka ibintu dufite mu muco w'iwacu cyane cyane, uhatiriza umugabo w'imyaka 50 cyangwa 40 ngo yubake ukamwiruka inyuma nk'umwana. Simbyumva. Umugabo mukuru uzi ubwenge, bivuga ubwenge n'ubw'isi burahagije kugira ngo umenye ko n'iki n'ikibi, kuko mpamvu Imana izanahana abapagani, kuko iyo mvuga abapagani njyewe n'abantu batamenye n'Imana, kuko amategeko turimo tubizi neza ko umugabo n'umugore bashakanye kamuca inyuma ari ikibazo. N'utakijijwe arabizi, ibyo bintu barabipfa, kuko ngo amategeko aba mu bantu batanabizi. Amen. Noneho kaswe uzi Yesu, uzi Yesu ukavuga uti ukoze amarorerwa, nuko udakunda Yesu, ntabwo utinya Yesu. Divorce y'abakristo, umukristo wataye urugo atari uko arubera ubusambanyi, cyangwa atari uko byavuye kuri cya kinyoma twavuzeho kare cy'ibirura, kuko ibyo birashoboka pe, kuko urwo rugo ntabwo rwubakiye ku kuri. No. Mu mpamvu mbere yo gukora counseling iyo couple ugomba kuyimenya, ukamenya uko byagenze. Ariko umuzi ni Yesu. Ibindi byose ni amashami. Umuzi ni Yesu, kuko ufite umuzi muri Yesu ntakora icyo kintu. Ntibishoboka. Kuko uba utinya Imana, ukanatinya ibyo yaguhaye, ukabifata neza, ukabibagarira. Ariko mu gihe rero udafite busabane bwo kuri na Yesu Kristo, uba wumva wemerewe gukora icyo ushaka, kandi uba wibeshya cyane, kuko icyo gihe ubaye umukozi wa Satani, uzakora ibyo Satani akubwiye. Ibi ni bibiri, gukorera Imana cyangwa Satani. Amen. Imana yaduhamagariye amahoro. Reka none maze kuvugana n'uwagiye, reka mvugane n'uwo bataye. Wowe bataye rero, humura rwose, wikwiginga ngo ugende ukurure, senga, witurize, urebe icyo Imana ikora. Urebe icyo Imana ikora, ahubwo ufokusinge mu kwikorera Imana, n'ayo mahoro Imana ivuga yaguhe, induru za buri munsi, utuze. Yesu arakora. Yesu kandi azana amahoro akayaguha pe, umugabo ataguha n'umugore ataguha. Noneho hanswe umugore utizera, uwo mugore Imana yemeye ngo agende, nawe agende, yemeye ngo agenda kuvireho. Hari n'ibyo ugomba gushima Imana. Burya abantu bava mu buzima bwawe ugashima Yesu, word Imana. Uri Imana rigireba na kure, wowe utarareba kure, wenda uracyari mu biki, imyumvire yawe n'ibiki, inaje akanakwica. None se nituze abantu basubiranye, hari couple nzi, umugabo n'umugore, rero umugore yashatse umugabo baranamubujije kubera yuko umugabo dore n'ibi byose mvuga ikirura. None we kwera urukundo n'iki, Satani awazi ukuntu akora neza. Sorry, ndwaye grippe. Arangije ajya mu rugo nyine nta mahoro. Urugo nk'urwo nta mahoro rugira. Ntabwo abana n'ikirura n'imusega. My dear, kugira amahoro. Uri intama. Isega zirya intama. Kireka batandukanye. Noneho birananirana cyane pe, kandi abyumva. Baratandukana, bya bindi by'abashuri by'amadini, abantu bagendera ku matradisiyo y'iwacu bakabyita iby'ijuru, ntaho bihuriye. Bategeka umugore ngo asubirane nawe, bagire gute. Daire no kuba yabanaga nawe ntiyagombaga no kubana nawe. Cyo ni icyambere. Isuzuguye Imana, agenda ahora n'ibibazo. Asubiyeyo nyuma aramwica. Umugabo yica umugore. Nase ubwo Imana yamusubije ngo amwice. Ntiyagombaga gusubirayo, kuko ubundi ntiyakagombye kuba ari nariyo Daire. Rero twige tumenye ubwenge, tumenye ijambo ry'Imana, twe kugendera mu marangamutima y'abandi, mu ngo z'abandi. Umuntu akaza kugira inama wafite umugabo wizera,
wumvira Imana cyangwa umugore ntabwo ari kugenda mu byo ugiyemo cyangwa ko bashakanye ntabwo uri wowe washakanye n'isega yakubeshye ikirura mu rusengero iragutwara ikujyana mu rugo kugutotezayo, undi we yashatse neza n'Imana cyangwa se agashaka arapagani Imana ikabakiza cyangwa se ni suje ndende. Uyu munsi ndaguma kuri iyi niyo mpamvu mbere yo gufata decision ugomba kubanza ukareba Imana ivuga iki kuri situation yanjye, ukayireba neza uko mwatangiranye n'uwo muntu, fondasiyo uko iyo nzu yanyu yubatse nicyo gikomeye kurusha ibindi byose, nicyo kizemeje ejo hanyu. Noneho uko bigenze rero ugenda ure muri Bibiliya ibi ndimo nshaka gukora biri gukorwa Imana ibivugaho iki, akaba ari cyo ukurikiza, ubundi ugasenga. Icyo ufiteho gushidikanya senga, ureke kumva amabwire y'abantu bakubwira ibi n'ibi. Umuntu akubwira ibyo yaciyemo cyangwa akubwira ibyo azi, haleluya, ariko Bibiliya ntibeshye. Bibiliya ifite kazi zose. Umuntu yemeranya nawe ibyo ntibikureba kuko ubuzima ni ubwawe. Ubuzima ni ubwawe, nta buzima ari ubwande. Ubuzima ni hagati yawe n'Imana. Wowe ukicara uvuga uti aho nicaye nejeje Imana, naho ibindi niba ubeshya ngo ugiye kunezeza abantu ngo ureke kunezeza Imana kandi ngo ureke gukurikira icyo Imana iri kukubwira, no, aho uba wibeshya cyane. Amen. Rero wowe bataye, wowe uwo muntu utizera wagutaye, shima Uwiteka kuko Imana iguhaye amahoro. Vuga ko ashaka kugenda mureke, nakwinginga umuntu utizera gumana nawe azakwicira mu nzu. Niyo mvuze kwicara mu nzu si ukuvuga ngo kwicara afata icyuma agira gute, no, mu mutwe, ubuzima bwawe, depression, oppression. My friend, ibintu mvuga ni by'ukuri. Nagenda ushima Imana uvuze induru ahubwo uvuze Imana ndagushima ko mboye, ngo hano vuga ntago muba mukiboshye, hari ukubohoka gukomeye. Iyo Imana ifashe umugabo cyangwa umugore utizera isega akayisohora, babita abasega, isega z'Ikinyarwanda, ujye ushima Uwiteka kuko ibyo ari kugukorera Uwiteka ni ubizi. Noneho kubera urukundo rw'Imana, kubera ituzi wenda wowe wamwakiye kubw'urukundo rwawe, kuko ni indyarya zikomeye zifite diploma aho hantu ushobora kubigwamo. Rero bon, shima Uwiteka kandi ntiwishinga abantu ibyo bakubwira ngo umwiruke inyuma ngo ntabwo Imana, ntawe ukunda kurusha Imana. Hano twigira rero tugashaka kuba kunzi cyane bafite urukundo rwinshi kurusha Imana. Ntawe ufite urukundo kuruta Imana, ariko iyi ni Imana yabyanditse, ntumwiruke inyuma. Nimba mukibohanye Imana yahamagara amahoro. Niko biri, niko biri. Niyo ni verisiyo muri Bibiliya nyihagazeho kandi ifite ba nyirayo. Nimba atari iyawe hari iy'undi, kandi mumuhore iri joro bohoka. Isega yagutaye, isega rero nabo ndiko bo mu rusengero, abatizera cyangwa umupagani utarigeze umenya Imana, cyangwa abo ngabo bakoresha imirimo gusa badafite Yesu, bafite inyungu zabo, ibirura bicaye ukabona kirakuretse kiragiye. Yo funga umuryango ushima Uwiteka kubera yuko inama n'isega ntaho bihura, nta naho bizahura, ntabwo bibana. Haleluya. Imana y'umuhanga y'urukundo iradukunda kandi ikadukiza amasega n'ibirura byicaye mu rusengero, kuko iratubura. Muri boîte baratubura, ahandi hose twajyaga baratubura. Umva se Satani azajya he? Azajya gufatiraho kandi n'ingo ari gufatanyije. Hano ubuhamya bw'umukobwa nurusha kuri YouTube, umudamu w'umukristo ati muri ADEPR yaje gutanga ubuhamya, sinibuka kwande, avuga ibintu umugabo yamukoze amushaka amafaranga gusa, bigize inama ariko ari kirura, baratandukanye. Imana yagize neza kumubohora. Haleluya. Ntabwo ubuzima buba burangiye, ahubwo ukomeza, ataza kugutesha umutwe ugasanga n'ibyo Imana yaguhamagara ntubikoze. Satani we yamuhaye ikibanza akwiba, he come to steal, kukwiba, to destroy, kukwica, kugusenya no kukwica. Icyo kirura rero ufite mu rugo nicyo kiba kigamije, ariko ubw'urukundo rw'Imana ukabona arasohotse, ujye ushima Uwiteka. Iyi ni ka imwe ndi kuvuga, ntimujye mu zindi ka, mutagire mu nyandikire mumbwire ngo haravuga ibi, havuga ko ngo imbuto zihindura umuntu. Ibyo irahari, si yo navuze, sinyiyobewe, ndasoma, nzi gusoma.
nzi gusoma. Iyo ka irahari yuko ufite umugabo udakijwe ugashaka ni uwahagumye, undi ntiyahagumye, ni ikirara yigendeye. Wizana ka zidafite aho zihuye. Ndasoma nanjye ndabibona, ntacyo ndusha mu byo gusoma, ndasoma, nzi gusoma. Imana yampaye ubwenge ndabufite. Rero nujya gusubiza ikintu ujye usubiza urebye uvuga uti sije ari kuvuga ni iyihe, nongere bisubiremo. Ni sije muri Matayo 7:15 bivuga ko bishoboka ko ushobora kubana n'umuntu, no urugo rwubakana n'abantu babiri, umwe ashobora gusenya urugo. Avuga ngo natizira agashaka kugenda, avuga ngo babiri niba bashaka kugenda, umwe mureke. Bwa rero kubaka ni babiri, gusenya umwe ashobora gusenya. Imushyiraho ngo abaye umuntu wasenye ubwo bwapfuye ngo nuko ari ikibazo cy'abantu babiri, no. Si buri ka zose abantu basenya ari abantu babiri. Birashoboka ko umuntu ashobora gusenya kandi nabwo nta kibazo. Ari umuntu ugomba gusenya agashaka kugenda, mureke. Kubw'ijambo ry'Imana uwo muntu umureke agende. Imana yaduhamagariye amahoro. Si ukuba imbata y'abantu guhora wiruka inyuma y'umuntu, nta mpamvu. Dufite Yesu aradutabara kandi akaduha amahoro. Tuza ikiri ngombwa Imana iragikora. Wowe icyo usabwe ni ugutuza ukaba muri Yesu, ugashakira amahoro muri Yesu, apana mu bantu, apana mu muntu. Kandi ukagenda mu rugendo rwawe n'Imana, apana urugendo rw'undi. Inkweto y'undi iravuna. Twige gusoma Bibiliya tuyisobanukirwe, tutarenze kujya impaka mu bintu bitari ngombwa. Icyanditse kigomba kubahwa. Nunzanira icyanditse nayo ndakikuzanira. Wubahe icyo nkwahaye, kereka niba ndi kubeshya, ariko biranditse tubyubahe.